ibihe byiza wowe wahisemo kubana natwe turagusuje ndetse tukwifurije gukomera muri iki gihe u Rwanda ndetse n'isi muri rusange dufatanya kwibuka abacu basize Jenoside yakorewe Abatutsi muri mata 1994 ariko kandi mboneho nakanya kugwereza ikaze mu makuru yacu uyu munsi amakuru twaguteguriye ni inkuru nziza cyane yumvikanye mu Rwanda ndetse ituma abantu batandukanye banezerwa biturutse ku ntambwe ikomeye ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority iyi ntambwe bateye ndetse je gutangazwa n'iki kigo ubwacyo akaba ari byo tuje kugaruka twibandaho benshi mu banyarwanda bemeza yuko iyi nkuru yumvikanye ari inkuru y'umunezero ndetse bakagaragaza cyuko baneshejwe cyane n'iyi ntambwe mbese nihe ntambwe iki kigo cyaba cyateye byatumye abantu batandukanye banezerwa cyane niba usanzwe ugira cyangwa se ufite aho uhuriye na serivisi zo muri gasutamo nakubwira ngo ntuje kure ariko kandi ushobora kuba udatumiza ibintu mu mahanga cyangwa se ngo byoherezeyo ariko wenda ukaba ufasha abantu bakora cyangwa se bahura n'izi serivisi bikuvuga ngo uri umudekarara cyangwa se usanzwe ubafasha mu rwego rwo kubatwaza iyi nkuru nawe ni nziza kuri wowe reka twitse gatoya ubundi tuze tukuvira mu sinema singo iby'inkuru nziza yumvikanye ku kigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority maze ikanezeza abanyarwanda bose muri rusange nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe iyi ni kigali news ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda kuri ubu ngubu mu Rwanda hatangajwe inkuru nziza cyane ndetse abatandukanye bemeza yuko iyi ari intambwe ikomeye ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro kiba giteye ndetse ibi bintu bagasaba yuko usibye iyi Rwanda Revenue Authority ahubwo n'abandi bantu bafite aho bahuriye no kwakira abantu batandukanye hakwiye gutekerezwa naho ukuntu intambwe nk'iyi yaterwa iyi ntambwe yatewe rero ni intambwe ishingiye ku itangazo Rwanda Revenue Authority ifashishije imbuga zabo baje kuba batangaza aho ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority cyatangaje yuko itangazo ryasotse rigenewe abohereza ibicuruzwa mu mahanga abunganira abacuruzi muri gasutamo abatwara imizigo igenzurwa na gasutamo ndetse n'abandi bafatanye bikorwa batandukanye iritangazo ririmo indimi eshatu zitandukanye twa turaza kugaruka cyane ku rurimi rw'ikinyarwanda itangazo ritangira rifite umutwe wa Rwanda Revenue Authority hateyeho agakashe ko ali public ryasotse ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 2024 no kuvuga yuko ari ku munsi wejo iritangazo ryasotse aho rifite nimero 002 akarongo Rwanda Revenue cyangwa se RRA akarongo CR1 akarongo 2024 rigira umutwe witwa itangazo ubuyobozi bw'agasutamo buramenyesha abatumiza ibicuruzwa mu mahanga abohereza ibicuruzwa mu mahanga abunganira abacuruzi muri gasutamo no kuvuga ngo abadekarara hakazaho abatwara imisiko igenzurwa na gasutamo ndetse n'abandi bafatanya bikorwa bose ko guhera ku wa mbere itariki ya 15 mata 2024 ibiro bya gasutamo biherereye imasaka ahazwi nka DP World cyangwa se Dubai Port bizatangira gukora amasaha 28 iminsi 7 kuri 7 ibi ngibi bisobanuye ko kuva ubu ngubu cyangwa se kuba guhera ku itariki 15 z'ukwezi kwa 4 no kuva ngo guhera ku wa mbere ntago hazongera kubaho kugutinda cyangwa se kuba ko abantu amasahagera bagataha ahubwo umuntu akazajya akora igihe cyose ndetse ibi ngibi bikazagira uruhare rukomeye cyane mu gukomeza guteza imbere igihugu benshi mu bantu bumvise iby'inkuru biganjemo abacuruzi bagaragaje yuko ari inkuru y'umunezero ndetse ko ari ikintu cyo kwishimira bavuga yuko wasangaga ibintu bibakomeranye kuko wasangaga hafungwa mu masaha y'igicuku
rimwe na rimwe ngo bigatuma bitindiza ibintu byabo ahangaha mu bubiko bw'iyi gasutamo. Ikindi kandi aba bacuruzi bagaragaje yuko ikintu bizahita biboroherezaho ari uko amafaranga bishyuraga y'ububiko bw'agasutamo azagabanuka, kuko bazajya bakomeza gukurikirana ndetse bamara gukurikirana ibi ngibi batumije mu mahanga bikaba byasohoka muri gasutamo ku gihe. Usibye kandi kuba bagaragaje ibi ngibi, hari abandi baturage benshi bagaragaje ko iki gitekerezo ari inyamibwa ikomeye cyane, ko ndetse bamwe mu baturage bagiye kongera kubona akazi, kuko niba abantu bakoraga ku manywa ubundi bagataha bishatse kuvuga yuko hazahita hiyongeraho abandi bazaza gukora ninjoro, bivuze yuko ku bantu barabashomeri akazi gashobora kuba kagiye kuboneka mu buryo bwihuse. Ibi rero bikomeza kunezeza abantu batandukanye, ndetse iyi nkuru akaba ari naho benshi bashingiraho bita ko ari inkuru y'umunezero. Ibi ngibi kandi byakomeje gushimwa na benshi bavuga yuko cyangwa se basaba ko iyi serivisi yo gukora amasaha 24 iminsi 7 kuri 7 bikwiye kuba byajya n'ahandi hantu hatandukanye, aho bamwe badatinya kuvuga yuko no mu mabanke ngo akwiye kuba hajyaho uburyo bwo gukora aya masaha, ngo kuko hari igihe rimwe na rimwe usanga abantu babuze aho bishyurira rimwe na rimwe imisoro, maze babura aho bishyurira imisoro ugasanga bitumye bacibwa amande, nyamara aba baturage bakemeza yuko aya mande baba baciwe aba atari ngombwa. Ikintu bashingiraho bemeza yuko nabo leta ikwiriye kubatekerezaho. Aba baturage kandi bakomeza bakaragaza ko ibi bintu ari intambwe ikomeye, ndetse unarebye kuri comment cyangwa se icyo abantu batandukanye bagiye bavugaho, bagaragaje ko bishimiye cyane iyi ntambwe ikomeye ibe itewe, ndetse basaba ko ubuyobozi bwarushaho korohereza aba baturage cyangwa se aba bagiye kuzajya bakora muri izi serivisi, ariko bakanohereza abacuruzi bakaba bashakirwa uburyo bwo kuba bakwishyura cyangwa se babonerwa izindi serivisi zitandukanye, nazo zigakomeza gukora amasaha 24 ku yandi. Benshi bemeza ko kimwe mu bimenyetso bikomeye bigaragaza ko igihugu kirushaho gutera imbere harimo no kuba abantu babasha kuba icyo bakeneye bashaka kukibona igihe icyo ari cyo cyose, ndetse hatariho icyo bise imipaka cyangwa se limitations y'amasaha. Aba baturage bakemeza ko iki kintu ubwo kizaba cyatangiye gushyirwa mu bikorwa ari intambwe ikomeye Rwanda Revenue Authority izaba igezeho, ndetse bakagaragaza ko ari igiciro gikomeye, kuko ari ukorohereza abacuruzi batandukanye mu gukomeza kumenyekanisha ndetse no gusohora ibintu byabo muri za gasutamo hano mu Rwanda. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Tugeze ku musozo w'inkuru nziza yatangajwe mu Rwanda igatuma abantu batandukanye banezerwa, ariko icyo tugusaba nyaboneka udutere inkunga urebe muri kino kiganiro, wemeze ku by'iteka ryose uzakomeza gukurikirana ibiganiro tukugezaho umunsi ku munsi, maze ukande subscribe cyangwa abone urabameshe ku by'iteka ryose uzahorana natwe. Nimukomeze mugire amahoro ya Nyagasani, ariko kandi dukomeze twibuke twiyubaka, nimugire amahoro.